Vreau să vă zic, veni data, știți aciu, zirimu, mare, zita lucanie, avem muri Africa, avem muri Europe, avem muri Azia, avem muri Australia, avem muri America, turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo kuri cyano gusenga every day imana ye mwijiro mugisha cyane nkuko umuntu uyu munsi turi kumwe na Pastor Mazi Birego uri kumwe nanje bana kize Edouard Pastor Toksuje nani ba mugisha murakoze amen reka sai pasteli adusomere mu rwandiko Paul yandikiye abigaratia igice cya mbere umurongo wa 15:19 Ijambo ry'Imana mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya igice cya mbere kuva ku murongo wa 15 kugeza ku murongo wa 19. Ariko Imana yantoranije ngiri mu nda ya mama impamagara ku bw'ubuntu bwayo kandi ubwo yashimaga kumpishurira umwana wayo ngo mvuge ubutumwa bwe bwiza mu banyamahanga. Sina ereye ko ngisha inama abafite umubiri n'amaraso cyangwa ngo nzamuke nge I Yerusalemu gusanga abambanjirije kuba intumwa ahubwo nagiye muri Arabia kandi mvuye yo nsubira I Damasiko nuko imyaka itatu ishize ndazamuka ngiye I Yerusalemu gusura Kefa mara iwe iminsi 15 ariko muzindi ntumwa nta wundi nabonye keretse Yakobo mwene nyina umwami Yesu amena amen uyu munsi tugiye kuganira kuri Pawulo Pawulo wari we Pawulo yavuze gute Pawulo ingendo ziwe yagize Pawulo yanditse zandiko ziwe gute Pawulo twama twumva dusoma mu nzandiko ziwe uni Pawulo yavukiye itaruso muri Kilikiya ni muri Aziya yavutse mu mwaka wa gatandatu Yesu amvuka mu mwaka wa kane kera babara bamanuka babara imyaka 2000 bakamara kugera kuri rimwe bamara kugera kuri rimwe imyaka 2 ishize bakongera bagafata imyaka 2000 bakabara bamanuka ariko Yesu avutse batangira kubara bazamuka Pawulo yavutse Yesu afite imyaka 11 Pawulo avukira ngaha itaruso muri Kilikiya muri Aziya avuka rero ababyeyi biwe bari Abisirayeli bari baraguze ubwenegihugu kuko bari batuye I Roma noneho bamwita amazina abiri bamwita Sauli Pawulo aya mazina yose yari ya Pawulo yari ya Sauli Pawulo aya mazina yari yiswe n'ababyeyi Sauli byasobanura ngo Imana irakubaza Sauli ryari izina ry'iwabo rya Isirayeli mwibuke umwami wa mbere yayoboye Isirayeli yakomoka mu muryango wa Benyamini rero Sauli yakomoka muri Sauli yayoboye ubwa mbere Isirayeli rero abamwita Sauli izina rya Isirayeli bamwita Pawulo Pawulo byasobanura ngo gato Pawulo yigira ahita buso primaire na secondaire ahigira n'umwuga wamufashije mu bivuga butumwa wo kuboha amahema Pawulo afite hagati y'imyaka 14 na 15 byabaye ngombwa yuko ababyeyi biwe bamwohereza I Yerusalemu kwiga teoloji Yesu akora imirimo yose Pawulo ntabwo yari ahari yari I Yerusalemu kwiga Pawulo arangije kwiga ageze I Yerusalemu yumva ko ari umuntu yitwa Yesu ko ari Imana kandi ko yapfuye akazuka yumva n'ubuyobe ahaguruka kurwanya Imana ishaka rero Pawulo ntabwo yari yanga Imana cyangwa yagwanya Imana ahubwo Pawulo yahagurutse agwanira ishaka Imana bwari ubuhanuzi bwa Yesu Yesu yari yarahamya ngo bazabahama babagwanya bazi ko barimo bagwanira ishaka Imana bwari ubuhanuzi rero bwari busohoye Pawulo ahaguruka nabo bari kumwe kugwanya abantu b'Imana Bije Stefano Pawulo yarabishimye yarahari noneho kubwo utatana kw'akarengane kw'abakristo ba Damasiko Pawulo yumva yuko I Damasiko bakire Yesu umwami n'umukiza Pawulo aja kubatanje aja gusaba inzandiko kugira ngo aje I Damasiko aje gufata abagore n'abagabo basenga bakire Yesu umwami ngo bazane I Yerusalemu bafungwe kuva I Yerusalemu I Damasiko ni birometero 240 utekereza umuntu ashobora kugenda ibirometero 240 ari shaka ari umuhate gusa nta mafaranga nta musa nta muntu ari umwishure ari mu nzira ngo yenda kugira I Damasiko ngo Yesu ngo aramwiyereka abona umuco mwinshi abantu bari kumwe ntabwo bigeze babona umuco ariko abantu bari kumwe bumvise ijwi ariko ntibumva iyo rituruka Pawulo rero ngo abimumye baramurandata
bamujyana Damasiko mu nzu y'umuntu yitwa Yuda. Bamugejejeho ngo Imana yohereza Anania iravuga ngo genda usengere Pawulo ngo agezeyo amurambura ibiganza parokora umwuka Pawulo yakira Yesu umwami n'umukiza. Pawulo ngo yakira Yesu umwami n'umukiza ntabwo Pawulo yakomeje ivuga butumwa. Pawulo ngo twabisomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya yahise ajya mu ishyamba rya Arabiya Saudite amara y'imyaka itatu. Iyi myaka itatu yari mwarasenga asoma kuko Pawulo ntibyari byoroshye kuje Yerusalemu ngo ajye kwiyereka intumwa nta kintu yibitseho kubwira ba Petero na ba Yohana babanye na Yesu ngo Pawulo avuge nabo ngo ni intumwa nta kintu yibitseho. Niyo mpamvu Pawulo yagiye muri Arabiya Saudite amara y'imyaka itatu asenga yuzura umwuka wera abona impano z'Imana. Nyuma yaho abona kuzamuka imyaka itatu ishize azamuka i Yerusalemu. Uko twabisomye ngo ageze Yerusalemu nta yindi ntumwa babonanye ngo babonanye na Petero amane by'umweru bibiri noneho ngo nta yindi ntumwa babonanye kiretse intumwa Yakobo yavukana na Yesu. Nyuma yaho Pawulo ngo yahise asubira iwabo itaruso noneho intumwa ziri Yerusalemu zumva ko muri Antiokiya ko baki Yesu umwami n'umukiza bohereza umudiyakoni umudiyakoni wa mbere aje gushaka amakuru noneho baramwoherereza umudiyakoni. Bamaze kumwoherereza aramanuka kuva muri Yerusalemu uja muri Antiokiya ni birometero 480. Agezeyo asanga muri Antiokiya bake Yesu umwami n'umukiza ariko asanga nta bana mu buryo w'umwuka. Asanga ari abana mu buryo w'umwuka byabaye ngombwa yuko aja itagusokoza na Pawulo nk'umwigisha aje kubigisha ngo barabigisha. Bamaze kubigisha umuhanuzi ngo yitwa Agabo bari mu masengesho yo kwiza guhanura yuko inzara izatera Yerusalemu. Muri Antiokiya rero niho hantu hambere batangiye gutura ituro ryo gufasha. Noneho bamaze gutura iryo turo ryo gufasha barihereza Pawulo na Barunaba barizamukana i Yerusalemu. Bageze Yerusalemu bagarutse bagarukana na Mariko yanditse ubutumwa bwiza bagarukana muri Antiokiya. Bageze muri Antiokiya bavuga ubutumwa bwiza bamaze iminsi basengwa ari basengesho yo kwiriza umwuka waravuga ati nimundobanure Pawulo na Barunaba baje kungorera umurimo nk'uko nabahamagaye. Niko rero Pawulo na Barunaba bahagurutse baja mu ivuga butumwa mu rugendo rwa mbere mu mwaka wa 47. Bamaze kubaramburaho ibiganza babarahagurutse ngo baje mu ivuga butumwa ariko bajana na Mariko muri uru rugendo nk'umuntu agenda bafasha mu mirimo. Bahaguruka rero muri Antiokiya bahagurutse muri Antiokiya bikira mu nyanja bagira ahantu bita Seleukiya. Bava Seleukiya bagira Ikupuru hari wa Barunaba. Bava Ikupuru bagira Isaramini ngo babwiriza ubutumwa bwiza Abayuda n'abanyamahanga ngo bakire Yesu umwami n'umukiza. Bava Isaramini bikira mu nyanja bagira ahantu bita Ipafu. Bageze ahantu bita Ipafu basanga umutware yitwa Serugiyo Pawulo. Uyu mutware yitwa Serugiyo Pawulo ngo ashatse kwakira Yesu umwami n'umukiza. Uyu mukonikoni cyangwa uyu mukonikoni ngo yari umuyuda w'umuhanuzi w'ibinyoma ngo amubuza kwakira Yesu umwami n'umukiza ngo Pawulo aramucaha ngo abimpumyi. Amaze kubimpumyi uwo mutware yitwa Serugiyo Pawulo yakira Yesu umwami n'umukiza ngo bikira mu nyanja bagira Ipafiriya. Bageze Ipafiriya ngo Mariko abatayo asubira i Yerusalemu. Pawulo na Barunaba bo barakomeza urugendo bagira muri Antiokiya ya Pisida. Bageze muri Antiokiya ya Pisida babwiriza ubutumwa bwiza ngo hari ku isabato ngo barangije gusoma igisomwa cy'isabato ngo baravuga ngo bagabo bene data nimba hari icyo mufite mwahugura bari abantu tubahaye ijambo. Niko Pawulo rero avuga ubutumwa aho hantu muri Antiokiya ya Pisida. Bava muri Antiokiya ya Pisida bamanuka bagera Ikoniya. Bageze Ikoniya babwiriza ubutumwa bwiza abanyamahanga n'abayuda bakira Yesu umwami n'umukiza. Baramanuka bagera i Lusitira. Bageze i Lusitira abayuda batake Yesu umwami n'umukiza bo muri Antiokiya ya Pisida ngo n'abi Ikoniya baramanuka ngo bosha abantu bo muri Lusitira ngo Pawulo amutera amabuye Pawulo arapfa. Bamaze gupfa Pawulo ngo bamukwegera inyuma y'umuji ngo abigishwa biwe ngo baraza baramugota. Bamaze kumugota ngo Pawulo arahaguruka. Pawulo yanditse rya jambo rimwe wa Korinto ivuga ngo nzi umuntu yagiye mu ijuru rya gatatu sinzi ko yari mu mwuka nuko yari mubiri. Nicyo gihe Pawulo yagize iryo yerekwa nicyo gihe bamuteye amabuye i Lusitira. Pawulo nyuma yo kuva i Lusitira yo gukira noneho arakomeza aramanuka agiye i Derube. Ageze i Derube bongera ava i Derube bazamuka i Lusitira bava i Lusitira
baja ikonia bava ikonia bazamuka muri Antiochia ya Pisida bava Antiochia ya Pisida bagera muri Epafiria barangije basubira muri Antiochia bageze Antiochia basanga haraba Yuda bavuye Yerusalemu baraza babwira abantu muri Antiochia barabwira ati kuba mwarake Yesu umwami n'umukiza mutariki mutarakebwa ibyo nibihagije mugomba no gukeba kandi mukiga imihango ya Kiyuda cyangwa amategeko ya Mose ngo baje impaka ikomeye bituma Pawulo na Barunaba bazamuka Yerusalemu bajana icyo kibazo Yerusalemu inama iraterana inama yabaye mu mwaka wa 48 inama iraterana inama imaze guterana biga kino kibazo Yakobo yavukana na Yesu niwe yayoboye itorero ry'i Yerusalemu afata icyemezo avuga ati rero abanyamahanga mureke kubagora muremo tubabuze kujya ibyaterekeshejwe n'abadayimoni n'ibyo kujya ibinywa maraso cyangwa ibenizwe mubabuze no gusambana byonyine kuko ubuntu agakiza ari ubuntu kuko kwizera Yesu umwami n'umukiza none wabanditse inzandiko zigaragaza ko ibi bintu bivuye ku ntumwa noneho bohereza abantu babiri nk'abahamya bigaragaza yuko izi nzandiko zivuye ku ntumwa i Yerusalemu baramanutse bageze muri Antiochia bageze muri Antiochia bamaze iminsi mu mwaka wa 50 Pawulo abwira Barunaba ati Barunaba dusubire muri ya matorero turebe ha matorero ageze ngo Barunaba rero ashaka kujyana na Mariko ngo Pawulo arabyanka aravuga ati ntabwo turi bujane n'umuntu dutaye mwivuga buto mu rugendo rwa mbere Barunaba aravuga ati turajana Pawulo ati ntitujana haba gutandukana Pawulo ngo rubandura sira Barunaba nawe ahita afata Mariko ngo bikira mu nyanja bigiye ikupuro iwa Barunaba Pawulo rero ahita akomeza urugendo rwa kabiri mu mwaka wa 50 rwabaye rw'imyaka ibiri mu mwaka wa 50 mu mwaka wa 52 ngo barakomeje muri uru rugendo baca muri Aziya ngo bamaze baciye muri Aziya ngo baramanuka bagera Iderube hari wa Timoteo ngo Pawulo ngo abwize ubutumwa bwiza muri iteraniro Iderube ngo umwuka wera amuzaho Pawulo arahanura Timoteo aravuga ngo Timoteo Imana iravuze ngo ubaye umushumba ariko Pawulo avuye mu mwuka agira ubwoba kubera iki abayuda bari barabaye confusion kubera yarahanuriye umugiriki yuko abaye umushumba kubera iki Yesu ahamagara 12 bari abayuda 120 buzi umwuka wera bari abayuda ibihumbi 300 Petero yabwirije bari abayuda itoro ry'i Yerusalemu ryari abayuda rero kuba Pawulo yarabwiye umugiriki ko bari umushumba cyari kibazo gikomeye Pawulo ngo arangije ngo aramukeba amaze kumukeba bahaguruka muri urwo rugendo bagurutse Timoteyo ari umushumba Imana ipfa kuba yakweme muri urwo rugendo bahagurukana bagurutse Timoteyo yamaze kuba umushumba yamaze kwemegwa mu ntumwa zose yari yemewe afite ijambo mu nama zose bahagurutse rero ngo baramanuka ngo bagerageza muri Aziya umwuka wera ngo warabuza kubwiriza ubutumwa bwiza muri Aziya ngo Pawulo ngo bagerageza kuja ngo Bituniya bashaka kuja ku Bituniya bageze ahantu ngo harebana n'ahantu biti Musiya ngo umwuka wa Yesu ngo arababuza ngo bamaze kubabuza ngo baramanuka ngo bagera i Tirowa ngo bajyanye mu Tirowa ngo nijoro ngo Pawulo ararota abona ngo umugabo ahagaze i Makedoniya ngo abahamagara ngo nuze ngo dutabare Pawulo ngo amenya yuko Imana iborohereje i Makedoniya nuko bikira mu nyanja baramanuka bagera ahantu bita i Saramotirake ngo bukeye bagera ahantu bita i Neyapoli bukeye bwaho bagera i Filipi muri uyu muji wa Filipi warutuyemo na Baroma hari ikigo cya gisirikare bahageze nta sinagogi bahabonye ngo bukeye bwaho ngo barenga irembo ngo bageze ahantu basanga hano hari umugezi uyu mugezi basanga umugore yitwa Rudiya niwe mugore wa mbere yake Yesu umwami n'umukiza iburayi huno munsi niwe wa mbere yakire Yesu umwami Rudiya ngo amaze kwakira Yesu umwami n'umukiza aravuga ati rero niba mubonye ko nduwo kwizerwa ni mu buryo kubacumbikira urundi ajya kubacumbikira ngo bukeye ngo barenze irembo ngo hari umukobwa yari yaratungishije ngo yari mu abadayimoni yari yaratungishije abantu bo muri uwo mudugudu ngo bari barakize kubwiye baragurira ngo noneho nguko Pawulo yagenda kubwiriza ubutumwa ngo hagenda asemera inyuma yabo ngo muri abakozi b'Imana nzima ngo Pawulo ngo ahita amucaha amaze kumucaha ngo nk'uko muvuyeho abo bakire babonye yuko icyo bari bashyizeho amaso kihavuye ngo bafata Pawulo
na Sila ngo bashira muri gereza ariko ngo nijoro Paulo na Sila ngo barasenga ngo bamaze gusenga ngo gereza irakinguka iminyoro yo bava ku maboko ngo barangije ngo urinda gereza ngo yarasinziriye ngo yicumye ngo arebye asanga gereza mbira kinguye ngo afata inkota bagiye kuyicumita ngo Paulo arabuga ngo nturage ico wikoraho kuko ngo nta numwe yacitse ngo arangije ngo azariruka yikubita imbere yabo arabwira ati se ngirene barabwira ati ni wakire Yesu umwami n'umukiza naho umunzu ngo muri iryo joro arabasohora muri gereza abajaniwe amaze kubajaniwe ngo aboze inguma arabagaburira ngo arangije yakire Yesu umwami n'umukiza ngo baragaruka bagaruka muri gereza ngo bukeye abayobozi ngo babatuma baravuga ngo abo bantu mubarekure Pawulo arangije aravuga ati kirazira ntabwo turi gusohoke badukubise turabayutura badukubise turabaroma kandi bashaka kutwirukana ni abaribo baza kutwirukanira ngo bumvise yuko arabaroma ngo bagira ubwoba cyane ngo baraza ngo babakomera amashyi baravuga ati turabasabye rwose musohoke muri gereza ntabwo twari tuzi ko muri aroma ariko nimukomeze muvuga izina rya Yesu ngo barangije bava i Filipi bagera i Tesalonike bari Tesalonike ngo bahamaze ibyumweru ngo bitatu noneho ngo abayuda ngo batake Yesu umwami n'umukiza ngo bashaka kwica Paulo ngo baramucikisha ngo amanuka iberoya amaze kugera iberoya ngo abantu b'iberoya bo ngo bari bafite umutima mwiza ngo bari batandukanye n'abantu b'i Tesalonike kuko ngo abantu b'iberoya bakurikira ibyo Paulo wari mwarabigisha ngo noneho bakareba mu byanditswe yuko ibyo Paulo avuga yuko ari byo ngo barangije noneho abayuda batake Yesu umwami ngo bitesalonike bumvise ko bumvise yuko iberoya naho bakomeje ijambo ry'Imana ngo baraja bosha abantu bashaka kwica Paulo Paulo nawo arahacika aramanuka Atenayi ageze Atenayi Paulo ngo yohereza Timoteyo na Sila ngo basubire i Tesalonike baje kureba yuko itorero ryakomeje ngo Paulo ngo akibategereje ari muri Atenayi ngo asanga hari bigirwa mana byinshi ngo asanga hari bigirwa mana byinshi muri uwo mudugudu ngo arabara cyane ngo arangije arabwira ngo maze iminsi muri uyu mudugudu wanyu ariko nasanze musenga imana nyinshi kugaza naho nabonye igicaniro cyanditseho imana itazwi arabwira ati iyo mana mutazi uyu munsi niyo naje kubabwira iyo mana mutazi imana rurema imana yarimo ijuru n'isi iyo niyo naje kubabwira ngo Paulo arangije ava muri Atenaye ngo agera mu muji w'i Korinto ageze muri umuji w'i Korinto ngo yahasanze akwira kuri Sikira aba ngo bari abayuda ariko bari barirukanye Roma n'umuntu na Kirudiya yari abirukanye noneho ngo bageze aha muri uyu muji w'i Korinto uyu muji w'i Korinto wari utuyemo n'imice itatu uyu muji w'i Korinto wari utuyemo n'abayuda n'abaroma n'abagiriki muri uyu muji rero wa Korinto hariho ikigwamana cy'abagiriki bikitwa Feredito ikigwamana cyari ifite abatambyi igihumbi kugira ngo witwe umukorino wabanza ugasambana n'aba bagore igihumbi niho witwa umukorini umukorini bisobanura ngo umuntu yanyiritse nuko noneho Paulo wakibategereje ari ngaho i Korinto niho bamuzaniye amakuru bagarutse Sila na Timoteyo bamuzanira amakuru yuko itorero ryakomeje nuko niko yabandikiye urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike abashimira kwanezerejwe nuko bakomeje agakiza ababwira ibyo bakora kwa Kristo ariko babuza n'ibintu byo gusambana noneho Timoteyo na Sila bajana urwandiko akiri ngaho i Korinto yumva abantu b'i Tesalonike bahise bareka gukora imirimo bavuga yuko Yesu yamaze kuza hariho n'ayandi makuru akekwa yuko ari inzandiko zanditswe na Paulo nuko Paulo yandika urwandiko rwa kabiri rw'Abatesalonike abandika ibyo kugaruka kwa Kristo inzandiko zibiri rero urwandiko rwa mbere rwa kabiri bazita inzandiko z'ibihe nuko Paulo nyuma yaho ngo abwiriza ubutumwa ahantu i Korinto ngo abantu b'i Korinto ko bari abayuda ngo basi kwa Kristo umwami Paulo ngo aravuga ngo ndo ndakaravye ubu ndahindukiriye abanyamahanga niko Paulo yatanguye kubwiriza ubutumwa abanyamahanga noneho Paulo amara umwaka n'amezi atandatu ari ngaho i Korinto avuye ngaho i Korinto arakomeza aje noneho muri Efeso ageze muri Efeso arababwiriza ubutumwa bwiza abasekwerimo yihuta aje kuri Panikote i Yerusalemu abasezeranira ko azagaruka nuko Paulo asiga Timoteyo nk'umushumba ayoboye itorero Efeso
asigaho nakwiye na Purisikira nuko Pawulo azamuka I Yerusalemu kuri Pantekote ubwo ni urugendo rwa kabiri noneho urugendo rwa gatatu Pawulo abaragarutse aca mu bihugu bya Frugia ari Galatia araza noneho agera muri Efeso ageze muri Efeso noneho agarutse ngo hariho umuntu ngo yari yaturutse muri Alexandria yitwa Apollo nguwo Apollo yari yarize iby'ijambo gisi yari yarize igitabo cy'isezerano rya kera yari azi kwemeza Abayuda ariko ngo yari azi umubatizo umwe yari azi umubatizo wa Yohana ariko ngo wakwiye na Purisikira ngo bashishikara kumwigisha nuko ngo agiye I Korinto bamuha inzandiko kugira ngo bene data bazamwakire rero Pawulo agarutse wageze muri Efeso asanga hari abantu ngo bakeze umwami n'umukiza ngo arababaza ariko ese kuva mwakeze hari ibyakoze ndimo nimo ndavuga igice cya 19 arababaza ariko se kuva mwarakeze umwami n'umukiza mwa mwarakiye umwuka wera barambwiye ati ntabwo twari bwana tumenye ko umwuka wera watanze Pawulo rero ngo asubira kubabatiza bongera basubira kubabatiza ngo rero nyuma yo kubabatiza ngo buzure umwuka wera hari ibintu bishika bitanu batuma batari baruzi umwuka wera ica mbere barafite umubatizo umwe wa Yohana ica kabiri bari intumba ica gatatu bari inzererezi ica kane bari abapfumu ica gatanu bagwanye iby'Imana ni ibintu bitanu byatuma batari baruzuye umwuka wera Nuko Pawulo aha muri Efeso yahamaze imyaka itatu. Pawulo rero akiri muri Efeso yumva makuru y'I Galatia yuko basubiye mu byize bavuye mu byizerwa bagasura mu mihango niho yanditse urwandiko yandikira aba Galatia mu mwaka wa 55 akiri ngaho muri Efeso yumva makuru ya Korinto ko basubiye ko hari kwica mu bice mu itorero hari ibibazo by'ubusambanyi hari ibibazo by'igaburo hari ibibazo abantu bahukana hari ibibazo byinshi cyane muri iri torero rya Korinto niho Pawulo yanditse urwandiko rwa mbere n'urwa kabiri azandika ari muri Efeso nyuma yo kuzandika Pawulo yageze muri Efeso yageze I Korinto amari Korinto niho yandikiye urwandiko rw'Abaroma nyuma yo kwandika urwandiko rw'Abaroma Pawulo yavuye I Korinto ngo agera ku kirwa bita Merito ngo ahamagara abayobozi 12 bo muri Efeso ngo bahura kuri iki kirwa arabasezera arabwira ati rero mugende murinde umukumbi ko tuzasubira kubonana kubera iki yababwiye ngo barababara cyane kuko bumvise yuko ababwiye ko batazongera kubonana nuko ngo barafukama ngo barasenga bararira cyane ngo Pawulo mu izosi ngo Pawulo arakomeza Pawulo yumwe yerekeza I Yerusalemu Pawulo ataragera I Yerusalemu ngo bari mu masengesho ngo barahanuzi ngo hari umuntu witwa Filipo ngo yari afite abakobwa bane ngo barabahanuzi ngo barahanura abavamo ntaje I Yerusalemu kuko ngo hari ibyago bimutegerejeho Pawulo ntiyabyemera ngo arakomeza noneho ngo bahura n'undi muhanuzi yitwa Agabo ngo afata umwitero Pawulo yari yambaye ngo abohesha Pawulo ngo nyine umukandara niko bazamubwira nagera I Yerusalemu ngo abigishwa aramubwira ngo Pawulo we turakwinginze nuje I Yerusalemu Pawulo arabwira ngo mureke kuntera ubwoba ntabwo I Yerusalemu niteguriye gufungwa gusa ahubwo niteguriye no gupfa ngo bumvise yuko Pawulo abiciyeho baravuga ngo iby'Imana ishaka aba ari byo biba ngo nuko Pawulo arazamuka akigera I Yerusalemu baramufata baramufunga umufungi Kayisariya afungwa imyaka ibiri iyo muhora musoma kino gitabo cye cyakoze intumwa yo Pawulo intuge bahuye n'ibibazo mu ntuge barimo bamukura muri I Kayisariya bamujyana I Roma kuko I Kayisariya yafunze imyaka ibiri ageze I Roma bamufunga imyaka ibiri Muri iyo myaka ibiri Pawulo afungiye I Roma niwe witwa Epafuro yamushiriye amakuru ya Ikorosayi kuko Epafuro niwe yatanguje itorero Ikorosayi amujyanira amakuru kuko hari ibibazo atashobora gukemura byabaye ngombwa ko asanga Pawulo muri gereza ngo amugire inama kuko hari izindi nyigisho zarimo ziraza nuko rero amaze kugera muri gereza akamusanga akamuganiriza niyo Pawulo yanditse inzandiko enye yanditse urwandiko rwa Efeso kwa Filipi Abakorosayi na Filimoni izi bazita inzandiko zo muri gereza nyuma y'imyaka ine Pawulo afunzwe kuko imyaka ibiri yayifungiwe Kayisariya yindi myaka ibiri yayifungiwe I Roma nuko Pawulo ngo yarekuwe ari Makedoniya rero yumva makuru ya Timoteyo
ku cyumweru yaje muri siporo akambara ikabutura ari umushumba akaje muri siporo ari umushumba ntaje mu materaniro ayo makuru agera kuri Pawulo Pawulo aramwandikira amubwira ati Timotewe kwimenyereza ku mubiri gufita akamaro kuri biki ariko kwimenyereza kuba imana bifite isezerano rya none nirizaza noneho ngo Pawulo akiri Makedonia yumva ko Timotewe baramubaza batariko se atariko se Timotewe tubwire ese amategeko ya Mose avuga iki Timotewe bikamunanira kuko atasoma Paulo waramandika ati Timotewe nagusigiye ibitabo soma kugira ngo ubashe kwishura umuntu wese akubajije none abagore abagore ku mwiteraniro ngo bakavuga ati ariko se bakisigira ati ariko se buriya Imana ivya dukoreye tu n'abayuda n'abagiriki nabo basigaye batuyobora iyo itorero ati se bakavuga ati ariko se buriya Timotewe yaba yarakebwe ayo makuru agera kuri Paulo Paulo yanditse aravuga ati ntabwo nshaka ko abagore bavuga mu iteraniro baceceke ntaho ari cyo babaza bagende bakibarize abagabo babo mu rugo nta yindi mpamvu Paulo yanditse aya magambo nuko abagore bavuga aya magambo muri mwito mu iteraniro nuko urwandiko rwa mbere yanditse rero Paulo ari Makedonia yandikiye urwandiko rwa mbere rwa Timoteo yandika urwandiko rwa Tito nyuma yaho Paulo baramufashe bamujana none kumufunga ubugira kabiri bamufungira Roma bamufungira mu buvumo none yarafungwe cyane no yanditse urwandiko rwa nyuma yandikiye rwa kabiri rwa Timoteo amusezera avuga ati narwanye intambara nziza ndangije urugendo rwanje amahoro n'ayo magambo yanditse yandikiye Timoteo yifuza abantu yifuza abasore babiri yifuza umusore Timoteo akifuza n'umusore Mariko ko aribo bamusanga nta makuru dubifiteho yuko Paulo yaba yarapfuye babonanye noneho nyuma Paulo yapfuye bamuciye umutwe yishwe yishwe na Nero nyuma yuko Nero yamwishe mu mwaka wa 62 rero ibihangange bihari muri iyi minsi cyangwa n'ibyabayeho bivugwa bikiyari ariko Paulo ni igihanga gikomeye Paulo iyo tumuvuga nk'umuntu akiriho Imana yamwinjiye w'umugisha mukomeze mugwane intambara nziza nk'uko Paulo yagwanye intambara nziza Imana yo mu ijuru ibamere umugisha cyane amen amen.